Agakiza batunga amamodoka meza, abandi bagurishije agakiza mu mahoteli babona promotion mu kazi, abandi bagurishije agakiza mu majipo y'abadamu, abandi bagurishije agakiza mu makositimu y'abagabo, abandi bagurishije agakiza kugira ngo itore, kugira ngo bagire insengero zikomeye, abandi bagurishije agakiza ikuzimu bakurayo imbaraga, baraza bafungura amadini tebefo tarasi edrerebonia, abandi bagurisha agakiza, baragenda agakiza barakagurisha rwose, agakiza baragatanga, bemera kukarekura, bambara ubusa, bemera kukarekura, batinyuka urusengero, bemera kukarekura, bakora ibyaha, bemera kukarekura, bananiwe kurinda agakiza. Ariko umva ukuntu Imana ivugana n'abantu muri uyu mwaka. Reka tugane kuri message ya nyuma Imana yampaye ngo ntangarize isi. Uyu mwaka Imana yambwiye ngo uyu mwaka hazabamo ibitangaza bitatu, hazabamo ibintu bitatu bikomeye. Ikintu cya mbere kizaba gikomeye, abakozi b'Imana mu ngeri zose bagiye kuvuguruzanya mu buryo bweruye. Bagiye kuvuguruzanya. Ikintu cya mbere kizaba muri 2025, buhanuzi Imana itanze, ikintu cya mbere Imana ivuganye n'abantu mugiye kwitegura, kubera ko abantu bagiye barwanyanya, bakarwanyirizanyira mu rwongorerano, bakarwanyirizanya ahiherereye, ariko Imana yemeye ko Satani agaba igitero ku ndimi z'abantu, zigatangira kurwanyana ubwazo. Abakozi b'Imana, uhereye ku bari mu bushorishori, bagiye kuvuguruzanya mu bibone. 2025, iyi 2025, abakora bagiye bunga ubumwe, bamaze kunga ubumwe bakora ibyaha, bunze ubumwe. Noneho muri uko gukora ibyaha bagirana ibanga. Bagirirana amabanga. Abantu bakoze ibyaha bahishanyiranya amabanga. Amabanga. Muri uko guhishanyiranya amabanga, Imana igiye gutoza abakozi b'Imana kuvuguruzanya, igiye kubateza kutumvikana kugira ngo babe separated, batandukane. Noneho Imana izabone yongere ihagurutse buri mukozi w'Imana ku giti cye, bitewe n'umuhamagaro Imana yamuhaye, ariko bitewe n'amanyanga akorewe mu murimo. Abakozi b'Imana babikiranyije amanyanga, amabanga. Urajya kuri hoteli gusambana, ugakubitana na pasiteri runaka, ugakubitana na diyakoni runaka, nawe aribyo yajemo, ntabwo yakuvamo, ahita akubikira ibanga, mugahita muba abagumya banga. Noneho rero Imana igiye guteza abakozi b'Imana, uhereye mu rushorishori, igiye kubateza kuvuguruzanya kugira ngo batangire kuvananamo. Noneho rero kandi byarabonye iyo irembo rifungaye utendese, abandi batendetse ibyaha, abandi batendetse ubusambanyi, abandi batendetse inshoreke, abandi batendetse ubujura, abandi batendetse ubwibone, abandi batendetse ubugome, abantu bose abenshi baratendetse. Ariko uyu si umwanya wo kugira ngo tugire mu irembo rifungaye dutendetse. Niba utendetse, ukaba utendetse ibyaha, ukaba utendetse ubujura, ukaba utendetse ubwibone, ukaba utendetse ubugome, ukaba utendetse ubugambanyi, uyu ni umwanya wo kugira ngo abantu bagifite agakiza k'umwimerere. Imana iza uyu mwaka wa 2025 ni umwaka Imana yambwiye ngo izahemba abantu bakoze neza, barinze agakiza kabo, barinze impano ikomeye. Ariko uyu mwaka nanone ni umwaka Imana izahana abantu bagurishije agakiza. Riherutse kumbwira, rirambwira ngo nuko ngo uwo mukobwa abwira umugore, haramubwira ngo jyana uyu mwana umunderere, ngo numara kumunderera nzaguhemba. Abantu bagiye kureresha umwana, abantu bagiye kumureresha rwose, abantu bagiye kumureresha, abantu bagiye kureresha umwana. Ariko si umwanya wo kugira ngo twebwe twirirwe tuvuga ngo mbese ngo abantu ngo ko baguye, ngo abandi ko babaye abapagani. Oya, ni umwanya mwiza ni yahembye Imana. Imana yo yamuhaye imigisha, iramubwira ngo nzakugwiza, imugabiza icyubahiro, imubwira ko izamugirira neza, imubwira ko iby'isi byose bizamwubaha, imubwira ko iby'isi byose bizagendera munsi, azabitegeka. Imana iramugwiza, imuhereza icyubahiro, imuhereza ubukire, imusezeranya n'ubugingo. Muri icyo cyubahiro n'ubwo bukire Imana yamusezeranyije, yahinze uruzabibu. Wowe amaze guhinga uruzabibu, uruzabibu ruramukundira, rurera, kuko yari ariho umugisha w'Imana. Abantu benshi uruzabibu rwarabereye, ariko ikintu Nowa yakoze, yenzemo vino, arinywera, arasinda. Amaze gusinda yambara ubusa. Abantu b'Imana rero barasinze, bambara ubusa. Bambwiye ngo ugiye kwamamaza abandi bantu, ngo kuko abo yamamaje, yarabamamaje, uruzabibu rurera, baranywa, barasinda. Iravuga ngo ibakuye muri urwo ruzabibu. Umva ukuntu yavuze. Yaraguhamagaye, igukura mu ivumbi, igukura ahantu i Lodebari, igukura ahantu wisigaga amakara, igukura ahantu wabaga muri rigore, igukura ahantu mu buzima bubi bukomeye. None ni iki Imana yari ikwiriye gukora mu masezerano Imana yaguhaye? Ni iki itakoze yari ikwiriye gukora cyatumye wera indimu? Mukozi w'Imana, garukira aho ngaho. Igihe urukungu rurimo, nibyo turabizi, ndetse urukungu turarureba tukanarumenya, ariko twe nta burenganzira dufite bwo gukura urukungu mu masaka, kuko ntabwo turi mu murima. Ahubwo nyir'umurima naza, nyir'umurima nagira gute? Naza. Azavangura amasaka, ayashyire mu kigega akwiriye kujyamo, hanyuma urukungu arushyire hehe? Mama. Aruhambire, rutwikwe. Uko byagenda kose rero, urukungu ruzashya, kandi twebwe ntabwo dufite task yo kujya kuvangura urukungu n'amasaka, ahubwo dufite task yo kumenya uburyohe bw'amasaka. Erega ubu ngubu Imana iri mu kazi ko kurobanura. Ese koko ukurikije abanyweye inzoga mu rwihisho, abasambaniraga mu rwihisho, ntabwo bari kujya ku karubanda buhoro buhoro? Ntabwo mbizi. Bari kujya ku karubanda buhoro buhoro. Urabizi wowe, ntabwo waba utabizi, urabizi, kuko bamwe bari kujya kuri za kamera bakajya kubyivugira bati: "Twarasambanaga, none twarakijijwe." Umwuka Wera ari kugira gute? Ari gusaka. Ari gusaka. Murabona ifunga ry'isengero rizasiga abakozi b'Imana ba nyabo bahagaze bemye, abapagani baraguye, abari baritwikiriye uru ruhu rw'intama ari imimbwete, ari imbwa zigenda. Imana igiye kubatwikururira muri aka gahe batakijya mu rusengero bya buri munsi. Imana igiye kugaragaza abakozi n'abatari abakozi. Noneho rero abangaba barabizi ko bashoye. Aba rero nibo turi guhangana nabo, aba batanu b'abapfu nibo turi guhangana nabo, kubera ko aya mavuta baguze bari kuyabyariza umusaruro hehe? Mu murimo. Iyo umuhamagaye ngo ngwino usengere, ahita aguhereza nimero ya mobile money, ukabanza ukagira gute? Ukaverisa. Kandi ugashyiraho amafaranga yagutegetse. Iyo umuhamagaye ngo ngwino ubwirize iri teraniro, ahita akubwira ngo aba amaturo tuzapasura. Aba bantu iyo muvuganye kabiri, agusaba igitambo. Kubera iki? Ari kubyaza umusaruro amavuta ye, nta yindi gahunda. Yaramuhenze. Amavuta ye yabonye amuhenze, kandi njye ndamwumva, kuko ayo mavuta ntabwo yaherewe ubuntu. Kirazira rero, ntabwo yayaguhera iki? Ubundi. Uzayishyura. Yego, ndimo ndaca ku mayange kugira ngo mumenye itandukaniro ry'abanyabwenge n'abapfapfa. N'abapfapfa. Kuko uyu mupfapfa amavuta ye yayavanye ku murangiza, ariko bimuhenze, yayategeye indege, ntabwo yari amavuta. Nyuza kuzi channel, ngize umugisha kandi ndi kumwe n'umukozi w'Imana birukana kera nari nkumbuye, umuhanuzi w'Imana Imana yaramuhaye, Christian. Amen. Uraho neza? Muraho neza, Nepo. Ni amahoro? Ni amahoro. Iminsi myinshi. Imyaka myinshi. Hai, ntabwo kiri iminsi. Ntabwo bikiri iminsi, imyaka myinshi. Amakuru y'ibihe? Amakuru y'ibihe yose nayamenya, yo nzi n'ayanjye, ariko ayanjye yo ni meza kuko mbanye neza n'Imana. Ubugingo ni buzima. Uri kundeba se? Ubu noneho ndiho ndagerageza, duherukana kandi koko. Ndeba ukamanza ukanyegera kugira ngo Aribwo nkimara guhumuka, aribwo bakinshyiramo aya maso. Nyuma rero natangiye kugenda ndeba gake gakeya nyine, ngenda mbyiga nk'umwana, ariko ubu ngubu ndabona biriho biraza. Ubu niho ndakubona, ndabona wambaye rinete nawe. Ariko n'ubundi uheka nzifite. Ariko kubera ko ntarebaga neza, ubwo simbyibuka. Ntabwo waheruka. Uzi ko mwamfataga ukuboko tugiye mu butayu. Imana ishimwe, ashimwe Yesu ukikurinze natwe ukiturinze twongeye guhura. Akandi wajyaga uririmba kera iyo twabaga tugeze nk'ahantu, kuki utagashyizeho noneho ngo Imana yakoze neza? Imana yakoze neza, ibidutangaza, abantu bo muri iyi si batari babona, duhimbazi yateguye inzira ducamo, niyitubona ijuru tutishwe n'ibyaha. Yemwe bagenzi dukunda nta kibi twibuka mu byo twafatanijemo, turabashimira. Urumva ko mba nkwibuka. Amen. Nende koza ngo amakuru y'iminsi, umbwiye ko amakuru ari meza kandi n'utureba wese arabibona. Yego. Yego Christian, rero tumaze igihe kinini tutabonana, ariko kandi uko nimba Kalebu wigeze kuvuga ngo imbaraga nari mfite n'ubundi ndacyazifite. Kalebu ari kubwira Yosuwa, Ariko yaramubwiye kubwira ngo Yosuwa. Ngo niki gituma utampereza umugabane wanjye? Ngo kuko imbaraga narwanishaga ngifite imyaka 45, ngo ni uyu munsi ngo ndacyazikoresha, ngo kandi ngize imyaka 85. Urumva hari harimo équivalent y'imyaka 40, ariko aravuga ngo nubwo iyo myaka 40 yongereho, imbaraga nkoresha ziracyari nka za zindi. Pawulo yabivuze mu marenga, aravuga ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma yasaza, ngo ariko uw'imbere ariko uw'imbere agenda arushaho kugenda aba mushyashya. Imana ishimwe. Ndashima Imana ko ndi uruhinja mu mwuka. Mu myaka ko ndasaza, ariko mu mwuka ni ukuri Wavutse. kw'Imana pi navutse. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Christian, reka ngo usabe, nubwo ngira navuze ko witwa Christian, ko twibwire abantu bagiye kubona ari ubwa mbere. Abantu bakurikiye, bankurikiye hano kuri televiziyo, nitwa Twiringimana Christian, ndi umupapa, mfite umugore, hanyuma ntuye iburasirazuba. Dore ko Ni nakiri iburasirazuba. Musanze. Oya, ntabwo nkiba Musanze, navuyeyo, ubu mba iburasirazuba, ariko ubundi duherukana guhura mbi Rubavu. Yes, Rubavu. Nyuma naje kuva i Rubavu njya hanze, mvuye hanze ndagaruka ntura Musanze, none ubu rero Imana inyerekeje iburasirazuba kugira ngo naho njye kubohorayo imitima. Tuzajya tuganira kenshi nubitwemerera cyane, kuko ndabizi neza yuko izo ngendo zose wagiye ugira ubwazo ziba zirimo ubuhamya. Ubuhamya, aba ari ubuhamya n'ibizadukunda cyane tuzabipangira na buri mwanya cyane tubaza ko hari umwanya uhagije turabona uko tubigenza. Ariko washimwe, Imana ikomeje kugenda ikunda. Inshuti bavandimwe muduteze amatwi muri kano kanya, rero ni Christian tugiye kuganira, mwamwumvishe Twiringiye Imana. Mubane natwe muri kino kiganiro dutangirane kugeza dushoje. Kandi gusa noneho usenga Imana twinjire mu kiganiro. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye, uri mwiza, izina ryawe nirihimbazwe mu isi no mu ijuru, bavuge ko wera, uri Imana y'amahoro kandi twizera, twiringira. Tugushimiye ko watugejeje muri uyu mujyi wa Kigali. None uyu mwanya dutangiye ikiganiro, tugiye kuvuga ku magambo yawe akomeye, tugiye kuganira ku ijambo ryawe wahumetse. Mwami, reka ubwenge bw'Imana bugaragare muri twebwe, amagambo yacu abe agororotse rwose imbere y'Imana. Uturinde kuvuga amagambo y'amanjwe cyangwa y'ubugoryi, utwuzuza Umwuka Wera mwinshi. Abantu badukurikiye kuri izi kamera bose buzure Umwuka Wera kubw'amagambo agiye kutuvamo. Rero ngewe ndagusabye, reka nkubere mikoro, wowe urangurure ubwoko bwawe. Kandi Mwami Imana nyir'ibihe, iri jambo ribe umuhigi uhiga ntabure umuhigo, Hallelujah. kandi iri jambo Hallelujah. ritume imitima ya benshi Hallelujah. yaguka, Hallelujah. kandi iri jambo ritume Umwuka Wera agwira, iri jambo rihindura isi, iri jambo ribohora isi, iri jambo rituma isi ibohoka, iri jambo rituma isi yongera kuba nshyashya, iri jambo rituma isi yongera kuba nzima, mu izina rya Yesu Kirisito wa Nazareti, amen. Amen. Imana iguha umugisha Christian. Tugiye kuganira muri kano kanya, ariko mbere yuko twinjira mu kiganiro cy'uyu munsi ku iby'umwuka yaguhaye, maze iminsi Christian, nubwo utamenyeye kuri zino mbuga, ariko kandi njya nkurikira ibyigisho byawe. Mu minsi ishize wagiye utambutsa ubutumwa butandukanye, harimo n'ubuhanuzi, ariko cyane wibanda ku bantu b'abashumba n'insengero. Urabyibuka? Yego, ndabyibuka. Uhanura biriya bintu, abashumba ntabwo bazagutera amabuye? Kamanze mpera kuri ako kantu. Oya, ngize amahirwe bantera amabuye bampora ko nahanuye, batampoye ko nasambanye cyangwa nibye cyangwa ko natetse umutwe, kubera ko naba ndi umwe mu bakandida. Yesu yavuze ngo iki? Yesu yabwiye abigishwa be, aravuga ngo muzaba muri abanyamahirwe ubwo bazabatuka ibitutsi byinshi, bakabakubita inkoni nyinshi, ibitugu bigashyuha, ariko bakabakubita babampora. Muri iyi minsi rero dufite abantu bari gukubitwa inkoni z'ibyaha byabo, bari gukubita inkoni z'ibyaha bakoze, barangiza bakarira, bakaboroga, bakagira ngo ni abanyamahirwe bakagira ngo ni ba banyamahirwe Yesu yavuze. Yesu yavuze abantu bazakubitwa izo nkoni ariko babampora, babahora Kristo, ntabwo ari abazakubitwa bahorwa ibyaha byabo. So rero ngize amahirwe ni bumwe mu banyamahirwe baterwa ayo mabuye ariko bahowe ko bavugiye Yesu. Yego Christian, uri umukozi w'Imana, uri umuhanuzi w'Imana, ariko igihe tugezemo cyangwa se iminsi turimo, izina rya Yesu. Cyangwa se kumva umuhanuzi, kumva umukozi w'Imana uyu munsi byabaye nk'igitutsi, bitewe na bene wanyu cyangwa bitewe namwe. Uri kunyumva neza? Yego. Bitewe namwe, kugeza ubwo abantu usigaye uvuga ngo ndi umukozi w'Imana, bateye imbushye bagahita baca indi nzira. Muri make, izina ry'Imana ryagiyeho igitutsi, ariko hagiyeho igitutsi bitewe n'abakakuyeho igitutsi. Ku izina ry'Imana ryatutswe, rikandarikwa namwe bakozi b'Imana bakaritokoye, mubona mutari kubuza abantu b'Imana kuza kuri Kirisito? Ah, ibyo uvuga nibyo, Nepo. Nimvuga ndashyira, ukumva ngo ushyizeho, ndashyira muri rusange. Yego, ndabyumva, nibyo, kandi nawe uri umukozi w'Imana, nawe urimo urumva nibyo, ibyo uvuga nibyo. Abantu batukishije izina ry'Imana, abantu batumye izina ry'Imana ritukwa, ariko niyo message Imana yampaye nzaniye isi uyu mwanya, niyo message Imana yampaye nzaniye isi uyu mwanya. Ariko umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo niba imfatiro zisenywe, umukiranutsi yakora iki? Ese niba hari umukiranutsi wavumbuye ko koko abakozi b'Imana batumye izina ry'Imana ritukwa, we yakora iki? Nibyo, amakosa yarakozwe, ariko se umukiranutsi yakora iki? Umukiranutsi se uyu ni umwanya mwiza wo kujya kuri televiziyo tukajya gutangaza ngo imfatiro zarasenywe? Ese nakwibaza, uyu ni umwanya mwiza wo kujya kuri televiziyo tukajya kuvuga ngo runaka yarabivanze? Ese uyu ni umwanya mwiza wo kujya gutangaza abakozi b'Imana baguye? Umukiranutsi w'Imana, imfatiro zisenywe, yakora iki? Yakora iki? Ese reka turebe ibyanditswe. Mu minsi ishize mu Isirayeli habaye ibyago, haduka umwami witwa Ahabu aje kuyobora itorero ry'Imana, aje kuyobora ubwoko bw'Imana bw'Abisiraheli. Noneho arangije ngo arongora umugore w'umunyamahangakazi witwa Yezebeli. Uyu Yezebeli ngo azana ibigirwamana kwa Ahabu, atangira kuzana ibintu bya Bayali kwa Ahabu. Abisiraheli bibagirwa Imana, bigera ku rwego umuhanuzi yazamuraga umutwe agakubitwa. Noneho abahanuzi b'Imana bakurwaho, haduka abahanuzi ba Bayali. Ba Bayali. Ese Eliya amaze kuvumbura ko abahanuzi ba Bayali aribo bayoboye igihugu, yagiye kuri televiziyo arabitangaza? Yagiye mu buvumo ajya kubisengera? Yazamutse ubutayu se ajya gusenga? Hari abo njya numva ngo bagenda ngo bafata amabuye bagahirika, ngo turi guhirika abayobozi runaka. Hari abo njya numva bajya mu butayu bakajya gusenga, ngo bagiye gusenga ngo ese Eliya yakoze iki? Icyo Eliya yakoze rero nicyo dukwiye kuba turebaho, hanyuma twarangiza natwe akaba aricyo dukora, niba koko tutari mu mubare w'abantu batumye izina ry'Imana ritukwa. Eliya yafashe icyemezo, ajya imbere ya Ahabu, aramubwira ngo nyagasani, bitewe n'uko izina ry'Imana ryatutswe mu banyamahanga kandi abahanuzi ba Bayali bakagwira mu Isiraheli, mbabajwe cyane n'uko umugore washatse Yezebeli yazanye ibigirwamana, tukaba twaribagiwe Imana y'Abisiraheli, n'ushatse kuvuga Imana y'Abisiraheli akaba akubitwa, abandi bakaba barajyanwe mu buvumo bakajya kwihisha. None ku bw'ibyo rero, nubwo Imana itantumye, mfashe icyemezo, nshoye intambara, mfunguye intambara, ntangaje intambara hagati yanjye n'umwami. Ahita atangaza intambara, aravuga ngo kandi iyo ntambara nzayikorera mu gihe cy'iki? Nzayikorera mu gihe cy'iki? Mu gihe cy'amapfa. Aravuga ngo iyo ntambara nzayikorera mu gihe cy'amapfa. Kuva uyu munsi mpagaritse imvura, ntizongera kugwa kugeza igihe intambara yanjye n'umwami izangirira gute? Izarangira. Urumva umukiranutsi nakwiye gukora? Imana rero ikeneye abagabo bahaguruka bagafata icyemezo cyo kurwanya abakozi ba shitani ku mugaragaro. Aba ngaba batuma izina ry'Imana ritukwa ni abakozi ba Satani, ni abakozi b'umwanzi. Imana rero ikeneye ko aba bagabo ikeneye abagabo bafata icyemezo, bagahaguruka, bakavuga ngo turwanyije shitani ku mugaragaro. Murarwanya shitani ku mugaragaro gute kandi ubwanyu muri kurwanyana? Niyo mpamvu ndi kukubwira ngo uyu mugabo witwa Eliya amaze kumenya ko imfatiro zashenywe, ntabwo yabitangaje, ahubwo yafunguye intambara yeruye. Aha rero turi ku rugamba, dukeneye abakozi b'Imana. Erega nubwo bari kurwanya, ntabwo ari bose. Nkanjye nta mukozi w'Imana ngira ndwanya, nta mukozi w'Imana ndwanya, oya. Ngewe ndimo ndahangana n'abakozi ba shitani. Ahubwo mbaza ngo ese abakozi b'Imana nibo barwanyana? Erega nta mukozi w'Imana urwanya undi. Hari ijambo tugiye kudukoresha muri ino minsi, irondo ryivanze n'ibisambo. Yego. Bo byose byambaye imyenda isa kandi biri kubeshya ko bikorewe umuntu umwe, byatumwe n'umuntu umwe mu kazi. Kubirobanura ibyo bintu, kurobanura ngo uyu ni umunyoni, uyu ni igisambo, biragoye kubera ko Biragoye. bambaye même uniforme. Reka nguhe urugero. Umunsi umwe umugabo yacuruzaga intama azambutse imipaka. Noneho buri munsi akajya yambutsa izo ntama, ariko aza kumenya ko mu gihugu ari kujya gucuruzamo intama imbwa ari iboro. Aragenda akoresha ibimasiki by'intama, akajya yambika imbwa uruhu rw'intama kandi ari ikibwa. Akajya yambuka ku mipaka, akambutsa imbwa, akambutsa intama nka 50, ariko bakabara ko yambukije wenda intama 200. Kumva, 150 n'imbwa, 50 n'iki? Ni intama. Ni intama. Noneho baza gutanga amakuru igihe iminsi 40 iza kugira gute? Kugera. Iza kugera. Iminsi 40 igeze, umuntu atanga amakuru atari ko nyamara uyu muntu utambutse intama hano ajya azamanamo n'imbwa. Batari koya, bati: "Twebwe iyo turebeye inyuma tubona zose ari intama." Batoya bati: "Muzabicheckinge." Haduka umwana w'umuhungu w'umusirikare, aravuga ati: "Ariko uyu mupaka hacaho imbwa tukabiyoberwa?" Afata inkoni. Afata iki? Inkoni. Afata inkoni, aravuga ati: "Buri ntama izajya yambuka tuyikubise." Uwo munsi rero dore ukuntu byagenze: yafashe inkoni agakubita intama, igitama ntigihebebe, kikambuka kikigendera. N'igitambe. Ageze ku mbwa yakubise inkoni irabwejura, n'izindi zose zirabwejura, na ngenzi zazo zirabwejura, zisubira inyuma ziruka, ziti: "Uyu munsi turapfu." Turapfuye. Turapfuye. Ibi nabihuza na Yesu ari kuganira n'abigishwa be. Yaravuze ngo ubwami bwo mu ijuru buzagererana n'umuntu wasohoye imbuto ye ajya kubiba. Ngo agiye kubiba, ngo abiba amasaka. Ngo amaze kubiba, ngo abarinzi bararangara. Abarinzi barangaye, ngo umwanzi araza ari ku mugoroba, ngo amishamo urukungu muri ya masaka. Amaze kumishamo urukungu muri ya masaka, uzi ikintu cyabayeho? Ngo abacunzi b'umurima ngo basubiye mu murima, ngo baraza babwira shebuja bati: "Ariko databuja, ko twebwe niba twibuka neza ko twahinze amasaka, ko twateye amasaka, none muri ya masaka hakaba harimo urukungu, rwatewe nande?" Ngo nyir'umurima arababwira ngo: "Abarinzi barahunikiriye, umwanzi araza abibamo urukungu." Baramubwira ngo: "None se tugende turandure ruriya rukungu mu masaka?" Aravuga ati: "Oya, mwitonde, Mwitonde. mwitonde, mureke Bikurane. mureke bikurane. Noneho umuntu uzajya kubagarira aya masaka azabagarire n'urukungu, muzarureke rukurane n'amasaka. Uzajya kwicira azabyicire byose, areke urukungu n'amasaka bigire gute? Bikurane. Ngo kuko nibimara, amasaka namara kwera, amasaka namara kwera, ngo nyir'umurima azaza asarura amasaka yashyiramo mu kigega, ngo hanyuma urukungu narwo azaruhambira nk'imiba, rugende rutwikwe." Amen, ndafashije. Ikibazo warumbajije rero, warumbajije ngo ko irondo ryivanze n'ibisambo bizagenda gute? Bizagenda bite? Niba hari igisambo kiri kunyumva kiri mu irondo, humura, umunsi uzagera igisambo kizagera ku mupaka kizabwejuru. Ntabwo ibisambo, ntabwo umucuruzi yamenye, ntabwo abantu bose bapfa gusobanukirwa igisambo, ntabwo bapfa gusobanukirwa intama n'imbwa, ariko umunsi umwe ku mupaka bizasobanuka. Nitugera ku mupaka bizagera gute? Bizasobanura. Bizasobanuka. Uyu muntu, uyu muhinzi rero nawe yaravuze ngo nimuramuka muranduye urukungu mu masaka, erega urukungu ruba rubyibushye, urukungu ruba rufite isukari. Urukungu kuko rutazera amasaka, uburyohe bwose n'amazi yose arugumamo. Iyo umuyaga uhushye ntabwo amasaka agwa, urukungu rubana umuyaga, umuyaga nawo ugatuma amasaka atagira gute? Adahungabana. Ibi ngibi birashaka kuvuga iki rero? Ibi birashaka kuvuga ngo muri iki gihe urukungu rurimo, nibyo turabizi. Ndetse urukungu turarureba tukanarumenya, ariko twe nta burenganzira dufite bwo gukura urukungu mu masaka, kuko ntabwo turi nyir'umurima. Ahubwo nyir'umurima naza, nyir'umurima nagira gute? Naza. Azavangura amasaka, ayashyire mu kigega akwiriye kujyamo, hanyuma urukungu arushyire hehe? Aruhambire, rutwikwe. Uko byagenda kose rero, urukungu ruzashya, kandi twebwe ntabwo dufite task yo kujya kuvangura urukungu n'amasaka, ahubwo dufite task yo kumenya uburyohe bw'amasaka. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. None ikintu nshaka kwibaza, dusobanurire ibi bisambo byivanze mu irondo, ko byishe akazi k'abanyerondo, ko gapfuye, abanyerondo bakagirwaho igitutsi bitewe na bya bisambo byagiyemo imbere, aho bari kunyura hose akazi bakaba bari kubishisha bitewe n'ababivanzemo. Icyo gitutsi kirabavaho gute muri iyi minsi bagikomezanyije akazi? Erega ubu ngubu Imana iri mu kazi ko kurobanura. Ese koko ukurikije abanyweye inzoga mu rwihisho, abasambaniraga mu rwihisho, ntabwo bari kujya ku karubanda buhoro buhoro? Ntabwo mbizi. Bari kujya ku karubanda buhoro buhoro. Urabizi wowe, ntabwo waba utabizi, urabizi, kuko bamwe bari kujya kuri za kamera bakajya kubyivugira bati: "Twarasambanaga, none twarakijijwe." Umwuka Wera ari kugira gute? Ari gusaka. Ari gusaka. Urabona igifungo ry'isengero rizasiga abakozi b'Imana ba nyabo bahagaze bemye, abapagani baraguye, abari baritwikiriye uru ruhu rw'intama ari imimbweti, ari imbwa zigenda. Imana igiye kubatwikururira muri aka gahe batakijya mu rusengero bya buri munsi. Imana igiye kugaragaza abakozi n'abatari abakozi, kuko bihamagaye bazarambirwa bajye mu bindi, kubera ko baje bakurikiye inyungu. Erega aba bakobwa 10 bahagurutse bose bafite umugambi umwe. Bari bagiye kureba umukwe, bari bagiye gusanganira umukwe. Aba bakozi bari bafite umugambi umwe, bari bahuje umugambi, bari bahuje inama, bose bari bagiye gusanganira umukwe. Ariko umva ikintu cyabaye. Ikibazo cyabayemo ntabwo ari ikindi: hahagurutse batanu b'abanyabwenge, haguruka batanu b'abapfapfa. Aba bose igihe cyo guhunikira cyarageze, barahunikira. Asante. Bibiliya irambwiye ngo umukwe atinze kuza, ngo bose bagira gute? Ahunikira. Ufite amavuta n'udafite amavuta bagize gute? Barasinzira. Barasinziriye. Ariko ikibazo ntabwo ari ufite amavuta cyangwa udafite amavuta, nta nubwo ikibazo ari ugusinzira, nta nubwo ikibazo ari uguhunikira. Ngo ahubwo umukwe ngo rigeze mu rukerera, ngo bumva itangazo rivuga ngo umukwe agize gute? Iri tangazo abakobwa 10 bararyumvise uko ari 10. Iri tangazo bose bararyumvise ko umukwe agize gute? Aje. Ko umukwe aje. Imana ishimwe cyane. Hanyuma habaho ikintu cyitwa gucana amatabaza. Amatabaza. Habaho ikintu cyitwa gucana amatabaza. Rero reka mbabwire, ibi bintu by'Imana abantu barabimenyereye, babifata uko bashaka. Ariko umva ijambo rikomeye Imana ishaka kuvugana namwe: byanze bikunze, byangwe bitinde cyangwa bitebukwe, umukwe ari mu nzira, agiye kuza. Ibi bintu bizakemukira kuri finale. Abanyabwenge bazagaragara, ndetse n'abapfapfa bazagaragara, kubera ko aya mavuta abantu barimo barakoresha, aya matabaza abantu barimo barakoresha, aya matabaza, hari amatabaza, hari abantu bafite amatabaza ariko atarimo amavuta. Kandi aba bose mu rusengero bavuga ngo amen. Aba bose mu rusengero barimo baravuga indimi, kubera ko bamwe muri bo bazivugishije, batazihawe n'Umwuka Wera. Ariko twe si igihe cyo kujudginga ngo dutandukanye abavuga ukuri n'abatavuga ukuri, ahubwo ni igihe cyo kugira ngo abamenye ukuri bagendere mu kuri basobanukiwe. Hanyuma natwe twe kugwa mu mutego wo kwirirwa twibaza ngo kwiva irondo ryivanze n'ibisambo, abajura bakaba baraje mu rusengero, izina ry'Imana rikaba ryaratutswe, abakozi b'Imana bakaba baragiyeho igitutsi. Erega ntabwo ari bose, nubwo bavuze ngo ni bose, ariko ntabwo ari bose. Erega abantu baracyahari bafite Umwuka Wera, abantu baracyahari bafite umwuka w'ubwenge wo kugenzura. Abantu bakurikiye iki kiganiro bazamenya niba uyu ari umwuka w'Imana uri kuvugana nabo cyangwa se niba ari umwuka wa Satani. Erega Yesu yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo muzabamenyera ku mbuto. Mana ishimwe! Aravuga ngo muzabamenyera ku mbuto zanjye, ku mbuto zabo. Imbuto twerera kuri iyi mihanda, imbuto twerera aho dutuye, imbuto twerera mu rusengero, imbuto twerera mu nzira tugenda, izi mbuto nizo zizagaragaza ko turi abakozi b'Imana. Imana ishimwe cyane! Amen. Igihe turimo rero, iki gihe turimo cya none, ni igihe cyo kwezwa no gutunganywa, ntabwo ari igihe cyo guca imanza. Ni igihe cyo guca bugufi, tugasenga, tukegerana n'Imana. Ntabwo ari igihe cyo guca imanza, ntabwo ari igihe cyo kwibaza ku bantu baguye, ahubwo ni igihe cyo kumenya buri muntu wese agacunga izamu rye. Amen. Aba bakobwa rero uko ari 10, bose bumvise ijwi rivuga ngo umukwe araje. Aba bakobwa bose uko ari 10 bumvise itangazo rivuga ngo umukwe agize gute? Araje. Umva ikintu gitangaje, ngo bakoze ku matabaza yabo, ngo abafite amatabaza atarimo amavuta, ngo amatabaza yabo atangira kuzimazima. Mana itugirire neza cyane! Ngo amatabaza atangiye kuzimazima, babwira abanyabwenge ngo nimuze, mwaduhaye ku mavuta yanyu. Abanyabwenge barababwira ngo nimujye ku muhanjuzi. Umva ikintu gitangaje, aya matabaza y'aba bakobwa batanu b'abapfu, b'abapfapfa, nabo bagiye kuyakura ku muhanjuzi. Bagiye kuyakura kuki? Ku muhanjuzi. Ngo bavuye kuyagura ku muhanda, uwo barayaguze aya mbere, abanyabwenge bayahawe ku buntu. Ariko bagiye kuzana ku muhanjuzi, nibo bayagize gute? Barishyuye. Bagarutse, umva icyago bahuye nacyo. Bavuye ku muhanjuzi kugura, gushora yabo, basanze urugi rwikinze. Ngo babwira umukwe ngo natwe dukingura, ati ntabwo nigeze kubamenya. Noneho rero abangaba barabizi ko bashoye. Aba rero nibo turi guhangana nabo, aba batanu b'abapfu nibo turi guhangana nabo, kubera ko aya mavuta baguze bari kuyabyariza umusaruro hehe? Mu murimo. Iyo umuhamagaye ngo ngwino usengere, ahita aguhereza nimero ya mobile money, ukabanza ukagira gute? Ukaverisa. Kandi ugashyiraho amafaranga yagutegetse. Iyo umuhamagaye ngo ngwino ubwirize iri teraniro, ahita akubwira ngo aba amaturo tuzapasura. Aba bantu iyo muvuganye kabiri agusaba igitambo. Kubera iki? Ari kubyaza umusaruro amavuta ye, nta yindi gahunda. Yaramuhenze. Amavuta ye yarabonye amuhenze, kandi njye ndamwumva, kuko aya mavuta ntabwo yaherewe ubuntu. Kirazira rero, ntabwo yayaguhera iki? Ubuntu. Uzayishyura. Ubwo ndimo ndaca ku mayange kugira ngo mumenye itandukaniro ry'abanyabwenge n'abapfapfa. N'abapfapfa. Kuko uyu mupfapfa amavuta ye yayavanye ku muhanjuzi, ariko bimuhenze, yayategeye indege, ntabwo yari amavuta yapfuye kubonera aho ngaho. Twe twaza, urabizi, dusenga ejo bundi twazamukaga umusozi tutagira inkweto zo kwambara. Uranyibuka ejo bundi nzana amashyira mu maso? Ndabyibuka. Ngenda mwihanaguza agaswa akatambara, Uwiteka akavuga ngo nzaguhumura. Guhumura. Ubu nambaye rinete z'700,000. Buri mwaka mba ngomba kuzigura, nkishyura 720,000. Amen. Ibi rero, ibi biragaragaza iki? Ibi biragaragaza gukora kw'Imana. Ejo bundi tujya gushaka amavuta mu buvumo hariya hirya, tuzamuka kwa Bucyamacumu twambaye ubusa, tutagira icyo kwambara, tubwira Imana ngo icyaduka duhereza umugati wa saa sita. Abandi mu gihe bari kurya umuceri, twe tukarya umugati n'icyayi. Imana yavuganaga natwe ngo nzabambika, twambaye amakanzu y'amahema, tutagira icyo kwambara, abatubonye bose baducira iteka. Ejo bundi Imana ikubwira ngo uzajya kwiga kaminuza, ikabivuga nta cyerekezo ufite, ikaguha amasezerano akomeye. Ayo mavuta rero wakuye aho ngaho ukeneye kuyarinda. Pawulo aherutse kubibwira Timoteyo, aramubwira ngo Timoteyo, ujye urinda icyo wagabiwe, ngo kandi wirinde amagambo y'amanjwe atagira umumaro. Ubwo ndimo ndagaragaza abapfapfa n'abanyabwenge aho baherereye, aho babacungira. Uyu munyabwenge azi kurinda icyo yagabiwe. Uyu munyabwenge ntavuga amagambo y'amanjwe. Uyu munyabwenge ntagendana n'ingirwabwenge, ahubwo ahora iteka ashaka kuvuga ngo icyampa Imana ikanyishimira. Imana itugire neza cyane. Ese icyo Pawulo yabwiraga Timoteyo twarinda ni iki? Ni amazu meza twubatse? Ni amamodoka meza tugendamo? Ni inkweto nziza Imana yaduhaye? Ni abagore beza twarongoye se? Ni abana beza twabyaye? Ni amashuri meza twize se? Ni za diporome twabonye se? Oya. Iyo Pawulo avuze ngo ujye urinda icyo wagabiwe, ni ukurinda agakiza, kuko niyo mpano nkuru Yesu yaduhereye ku musaraba. Arambura amaboko ku musaraba, aravuga ngo: "Yemwe abarushe namwe abaremerewe, nimuze musange, jyewe ndabaruhura." Ese ibi bintu bishatse gusobanura iki? Yari ashatse kuvuga ngo nimuzane ibyaha byanyu, munyikoreze amaganya, munyikoreze imibabaro, munyikoreze ibyaha byanyu, munyikoreze amarira yanyu, ngo nanjye nita kuri mwe. Uyu mugabo witwa Yesu yagiye ku musaraba, amanika amaboko, yemera kubambwa, arangije aratuvunjira, aduha impano ikomeye y'agakiza, aduha impano ikomeye y'agakiza. Haleluya. Aravuga ngo: "Munyigireho, kuko noroheje." Kuko noroheje mu mutima. Iyi mpano y'agakiza niyo Pawulo yabwiye Timoteyo kurinda, ariko ntabwo ariko biri. Ababishopu, abavugabutumwa, abapotre, abahanuzi, ababwirizabutumwa, abashumba b'amatorero, abadiyakoni, abaririmbyi, baba biririmbira ku giti cyabo, dore ko batakiririmba ku giti cy'Imana, baba baririmba mu makorari, bose bose bose, bamwe muri twe twafashe ya mpano turayivunjisha. Bemeye gutanga agakiza, batunga amamodoka meza. Bandi bagurishije agakiza mu mahoteli, bagura, babona promotion mu kazi. Bandi bagurishije agakiza mu majipo y'abadamu. Bandi bagurishije agakiza mu makositimu y'abagabo. Bandi bagurishije agakiza kugira ngo itore, kugira ngo bagire insengero zikomeye. Bandi bagurishije agakiza ikuzimu, bakurayo imbaraga, baraza bafungura amadini tebefo tarasi edrerebonia. Bandi bagurisha agakiza, baragenda agakiza barakagurisha rwose, agakiza baragatanga, bemera kukarekura, bambara ubusa, bemera kukarekura, batinyuka urusengero, bemera kukarekura, bakora ibyaha, bemera kukarekura, bananiwe kurinda agakiza. Ariko umva ukuntu Imana ivugana n'abantu muri uyu mwaka. Ni umwaka Imana igiye kugaruka gukontorora abantu bagifite agakiza k'umwimerere. Imana iza uyu mwaka wa 2025, ni umwaka Imana yambwiye ngo izahemba abantu bakoze neza, barinze agakiza kabo, barinze impano ikomeye. Ariko uyu mwaka nanone ni umwaka Imana izahana abantu bagurishije agakiza. Riherutse kumbwira, rirambwira ngo nuko ngo uwo mukobwa abwira umugore, haramubwira ngo: "Jyana uyu mwana umunderere, ngo numara kumunderera nzaguhemba." Abantu bagiye kureresha umwana, abantu bagiye kumureresha rwose, abantu bagiye kumureresha, abantu bagiye kureresha umwana. Ariko si umwanya wo kugira ngo twebwe twirirwe tuvuga ngo mbese ngo abantu ngo ko baguye, ngo abandi ko babaye abapagani. Oya, ni umwanya mwiza, ni umwanya mwiza wo kwegera Imana, ikadusobanurira ubuzima dukwiriye kubamo, ikadusobanurira icyerekezo dukwiriye kuba dufata, ikadusobanurira inzira dukwiriye kuba tunyuramo. Abaguye tubihorere. Yesu ati: "Ndagendana n'abihuta." Yesu ati: "Ndagendana n'abihuta, abasinziriye n'abaryamiriye nimubihorere, ndagendana n'abihuta." Yesu, Yesu, Yesu agendana n'abantu bihuta. Erega uyu mugabo witwa Yesu nta mapinga agira, erega uyu mugabo witwa Yesu nta gitutu agira, kubera ko Imana yaduhamagariye amahoro. Uyu mugabo witwa Yesu yaravuze ngo: "Ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo." Aravuga ngo: "Ntawe ujya kwa Data ntamujyanye." Kandi yavuze ibi, ni nawe wongera aravuga ngo: "Dore hari inzira ebyiri imbere y'umuntu." Haravuga ngo hari irembo rifunguye, hari irembo rifunganye, hari irembo rifunganye, ngo kandi ngo hariho n'inzira ngari, ngo kandi iyi nzira ngari ngo irajyana abantu kurimbuka. Ni wowe rero ufite umwanya wo guhitamo. Ntabwo wanyura mu irembo rifungaye utendese. Baravuga ngo: "Irembo rifunganye rijyana kurimbuka." Abantu batendetse ibyaha, abandi batendetse ubusambanyi, abandi batendetse inshoreke, abandi batendetse ubujura, abandi batendetse ubwibone, abandi batendetse ubugome, abantu bose abenshi baratendetse. Ariko uyu si umwanya wo kugira ngo tugire mu irembo rifungaye dutendetse. Niba utendetse, ukaba utendetse ibyaha, ukaba utendetse ubujura, ukaba utendetse ubwibone, ukaba utendetse ubugome, ukaba utendetse ubugambanyi, uyu ni umwanya wo kugira ngo upfukame ahantu uherereye, usabe Imana imbabazi, Imana yongere kugarukaho, unyure mu irembo rifunganye. Hallelujah. Kubera ko irembo rifunganye ntabwo warinyuranamo imitende, ntabwo warinyuranamo ibintu utendetse. Rero ntabwo ari umwanya wo kugira ngo twibaze ngo abantu ko baguye, ko abantu bavuye ku Mana. Uyu mugabo witwa Eliya aherutse kujya munsi y'igiti cy'umurotemu, ngo arangije avuga ngo: "Nyicare nanjye nipfire, Mana." Ijwi ry'Uwiteka rimusangamo. Imana iramubwira ngo: "Byuka urye kandi unywe, kubera ko urugendo rugize gute?" Rurakomeje. Urugendo rurakomeje. Imana iramubwira ngo: "Wivuga ngo niwe muhanuzi usigaye mu Isirayeli wenyine. Oya, ntabwo ari umuhanuzi usigaye mu Isirayeli wenyine, ahubwo umva ukuntu Imana ivuganye nawe: hari abandi 7000 bitarapfukamira." Rero nepereka ngo humurize, hari 7000 bitarapfukamira. Niba utarahura nabyo, menya ngo birahari. Hari 7000 bitarapfukamira Bayali. Bayali. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha cyane. Birahari, nanjye ndabihamya. Kandi bizagenda bihishurwa buhoro buhoro. Yego. Komeza rero, tuze no kubona ku musozo, utugezeho n'ubutumwa Imana yashyize ku mutima, dukomeze nyine. Imana ishimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu Itangiriro, ibice 8, umurongo wa mbere n'umurongo wa kabiri. Bibiliya iravuze ngo: Imana yibuka Nowa n'ibifite ubugingo byose n'amatungo yose byari kumwe nawe mu nkuge. Imana izana umuyaga ku isi, amazi atangira kuma, atangira gukama, amasoko y'ikuzimu araziba, imigomero yo mu ijuru iragomerwa, imvura mu ijuru irishwa. Imana tugire neza cyane. Ese ni ryari? Iki ni igihe Nowa yari ari mu nkuge. Iki ni igihe Nowa yari ari hejuru y'amazi. Iki ni igihe Nowa yari ari mu buzima bumugoye, adafite umuntu n'umwe wamuha icyerekezo. Iki ni igihe Nowa yari ari mu buzima bugoranye, ari gusenga abwira Imana ngo: "Cyampa, Mana, ukandinda irya none." Imana tugire neza cyane. Amen. Ari mu nkuge, uyu mugabo witwa Nowa ari mu nkuge, ategereje ko amazi azakama, ngo ibiryo byaramushiranye, atangira kugira inzara, akomeza gusenga yinginga Imana, nk'uko abantu benshi muri iyi minsi, mu myaka yashize nepo, turiho dusenga. Twabwiraga Imana turi hejuru y'amazi. Hejuru y'amazi ni hahandi umuntu abwirwa akaburara. Hejuru y'amazi ni hahandi umuntu arya rimwe mu minsi 3. Hejuru y'amazi ni hahandi umuntu atagira uwamugemurira. Hejuru y'amazi kandi mu nkuge ni hahandi umuntu yasengaga atagira icyo kwambara. Hejuru y'amazi ni hahandi imiryango iba yaragutaye. Hejuru y'amazi ni hahandi ushaka icyerekezo cy'ubuzima ukakibura. Ngo ku isi nta kindi kintu cyari gihari ngo keretse amazi n'ikirere. Ni hahandi Nowa yarebaga akabona nta cyerekezo cy'ubuzima gihari. Yareba hirya, yareba hino, yareba imbere, yareba inyuma, akabona ubuzima bwose burasa, akabona nta cyerekezo cy'ubuzima azabona. Haleluya! Haleluya. Ngo ariko muri uko gusenga, ngo Imana yibuka Nowa. Imana ishimwe cyane. Abantu barasenze batagira ibyo kurya, abantu barasenze batagira matera zo kuryamaho, abantu barasenze batagira imyambaro yo kwambara, abantu barasenze bambaye ubusa, abantu barasenze ariko bakomeza gusenga. Ariko igitangaje muri uko gusenga, igitangaje muri uko guhamagarwa, igitangaje muri uko guhamagara Imana, igitangaje, Imana yarabibutse. Ibyo Imana bayisabaga byose, Imana yarabibakoreye. Ibyo Imana bayisabye byose, Imana yarabibakoreye. Umva, nyuma y'uko Imana yibutse Nowa, umva ibintu Imana yakoreye Nowa. Ikintu cya mbere Imana yamukoreye, ikintu cya mbere Imana yamukoreye, ikintu cya mbere cyabaye, inuma yatanze amakuru y'uko hari icyizere cyo kongera kubaho. Nowa ngo yatumye inuma. Soma mu gice cya mbere, hariya mu gice cya 8, hariya ku murongo wa 10 n'uwa 11. Asiba iminsi 7, yongera kohereza iyo numa kuva mu nkuge, igaruka aho ari nimugoroba ifite ikibabi kibisi cy'umunzenze mu kanwa kayo, icyo yakuye ku giti. Bituma Nowa amenya yuko amazi agabanutse ku isi. Muri uku gusenga twasengaga, Imana yoherezaga Umwuka Wera. Abantu batagira icyerekezo, abantu nta jambo bagira, nta cyubahiro dufite, Imana yoherezaga Umwuka Wera, abantu bagasenga, Imana ikohereza Umwuka Wera. Umwuka Wera akazana ikibabi, akaza kubabwira ngo uko byagenda kose, imbere gatoya hari icyerekezo cy'ubuzima. Abantu bose bakomeye, abantu bose babaye ibikomerezwa, abantu bose babaye ibirangirire, bafite amateka, bafite uko basenze, bafite uko bahamagaye Imana muri icyo gihe. Ariko Umwuka Wera akaza akababwira ngo nimuhumure. Ikintu cya mbere Imana yakoze muri hejuru y'amazi, Imana yohereje Umwuka Wera. Umwuka Wera aza kugira gute? Aza gutanga ihumure, aza gutanga icyerekezo. Icya kabiri cyabayeho, Nowa, ikintu cya kabiri cyabayeho, Imana imaze guhereza Nowa icyerekezo, Nowa yaguyaguye Imana. Nowa yaguyaguye Imana, noneho ayitambira igitambo. Iyo usomye mu Itangiriro ibice 8 umurongo 20, haravuga ngo Nowa yubakira Uwiteka igicaniro, atoranya mu matungo yose no mu nyamaswa zose zitazira no mu nyoni n'ibisiga bitazira, abambira kuri icyo gicaniro ibitambo byose. Uwiteka ahumurirwa n'uwo mubabwe. Uwiteka aribwira ati: "Sinzongera ukundi kuvuma ubutaka ku bw'abantu, kuko gutekereza kw'imitima y'abantu ari kubi. Sinzongera kwica ibifite ubugingo byose nk'uko nabikoze." Icyo gihe mu gusenga kwacu, cyangwa se mu gusenga kw'aba bantu, Imana yagize gutya, itanga icyerekezo. Maze gutanga icyerekezo, abantu bagifite ayo mavuta, itorero rigitangira, abantu bagitangira gukora umurimo, bakoze iki? Abantu bakoze iki? Abantu baguyaguye Imana, bayitambira ibitambo. Ariko uzi ikintu cyabaye Nowa avuye mu nkuge? Uzi ikintu yahembye Imana? Imana yari yamuhaye imigisha, iramubwira ngo nzakugwiza, imugabiza icyubahiro, imubwira ko izamugirira neza, imubwira ko iby'isi byose bizamwubaha, imubwira ko iby'isi byose bizagendera munsi ye, azabitegeka. Imana iramugwiza, imuhereza icyubahiro, imuhereza ubukire, imusezeranya n'ubugingo. Muri icyo cyubahiro n'ubwo bukire Imana yamusezeranye, yahinze uruzabibu. Wowe, amaze guhinga uruzabibu, uruzabibu ruramukundira, rurera, kuko yari ariho umugisha w'Imana. Abantu benshi uruzabibu rwarabereye. Ariko ikintu Nowa yakoze, yenzemo vino, arinywera, arasinda. Amaze gusinda, yambara ubusa. Abantu b'Imana rero barasinze, bambara ubusa. Abantu b'Imana barasinze, bambara ubusa. Reka nkubwire ibintu bikeya biranga umuntu wamaze gusinda, hanyuma dusoze ikiganiro. Ibintu bikeya biranga umuntu wamaze gusinda. Iyo umuntu amaze gusinda, icya mbere, avuga amagambo adafitanye isano n'intego ze. Niyo mpamvu uri kubona abakozi b'Imana barimo baravuga amagambo adafitanye isano n'ubwami bw'Imana. Niyo mpamvu uri kubona abantu bamaze gusinda bagatangira kuvuga amagambo y'amanjwe. Icya kabiri, yuzura inzira yose. Iyo umuntu amaze gusinda, ateza embouteillage. Izo embouteillage ziri mu nzira kubera umurimo w'Imana, ni ukubera ko turi kugendana n'abantu bamaze gusinda, nibo bari guteza embouteillage mu murimo w'Imana. Icya gatatu, ntatinya gukora ibiteye isoni imbere y'abamureba cyangwa se imbere y'abantu ahagarariye. Impamvu ubona abantu bari gukora ibiteye isoni kuri za social media, bagakora ibiteye isoni mu nzira banyuramo, bagakora ibiteye isoni mu ngo zabo, ni ukubera ko bamaze gusinda. Nabo sibo bari gukoresha mu isindwe ry'iby'Imana rero yabasezeranyije, Imana yakoze. Icya kane, iyo aguye ntiyumva imvune. Abantu benshi ntabwo barimo baremera ko bari mu gihe cyo kugwa, ko baguye. Abantu benshi ntabwo bari kumva imvune z'ibyaha. Oya, nta yindi mpamvu, ni ukubera ko abantu basinze. Nuhugura umuntu ukumva ntahugurika, jya umenya ngo impamvu nta yindi, ari mu isindwe rye, niyo mpamvu adahugurika. Amafuti ye yumva ariko kuri guhari. Abantu benshi barimo barumva ko amafuti yabo ariko kuri guhari kwa none, ariko ntabwo ariko kuri ukuri kw'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu umukozi w'Imana ari guhaguruka, yagira ibintu atesha mu rusengero, yagira ibintu avuga ngo ibi ntibyemewe, bakamutera amabuye, bakamutuka, bagatangira kumugabaho ibitero. Ni ukubera iki? Ni ukubera ko abantu kubera gusinda bari kumva amafuti yabo aribwo buryo bwabo, ariko ntabwo ariko kuri. Imana irabaza rero, Imana irimo irabaza ngo mbese Muri Yesaya ibice 5 umurongo wa 4 iravuga ngo: "Ni iki nari nkwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize? Ni iki nari nkwiye gukorera uruzabibu rwanjye nasize? Ni ikihe ko nari niringiye ko ruzera indibu, inzabibu? Ni iki cyatumye rwera indibu?" Reba abakozi b'Imana, reba ibintu bari guhemba Imana, reba abantu Imana yahamagaye ikabakura mu mama, abantu Imana yahamagaye. Urabizi, Imana yaraguhamagaye, igukura mu ivumbi, igukura ahantu i Lodebari, igukura ahantu wisigaga amakara, igukura ahantu wabaga muri rigole, igukura ahantu mu buzima bubi bukomeye. None ni iki Imana yari ikwiriye gukora mu masezerano Imana yaguhaye? Ni iki itakoze yari ikwiriye gukora cyatumye wera indibu? Mukozi w'Imana, garukira aho ngaho, rindira, tegereza ku musaraba. Habakuki aherutse kubivuga, haravuga ngo: "Nzahagarara ku munara ngo maze ndindire numve icyo ambwira." Abantu bananiwe kurindira ngo bumve icyo Imana ibabwira. None Imana iribaza ngo: "Ni iki nari nkwiriye gukora ntakoze? Ni iki nari nkwiriye gukorera abantu banjye ntakoze?" Reka tugane kuri message ya nyuma Imana yampaye ngo ntangarize isi. Uyu mwaka Imana yambwiye ngo uyu mwaka hazabamo ibitangaza bitatu, hazabamo ibintu bitatu bikomeye. Ikintu cya mbere kizaba gikomeye, abakozi b'Imana mu ngeri zose bagiye kuvuguruzanya mu buryo bweruye. Bagiye kuvuguruzanya. Ikintu cya mbere kizaba muri 2025, buhanuzi Imana itanze, ikintu cya mbere Imana ivuganye n'abantu mugiye kwitegura, kubera ko abantu bagiye barwanyanya, bakarwanyirizanyira mu rwongorerano, bakarwanyirizanya ahiherereye, ariko Imana yemeye ko Satani agaba igitero ku ndimi z'abantu, zigatangira kurwanyana ubwazo. Abakozi b'Imana, uhereye ku bari mu bushorishori, bagiye kuvuguruzanya mu bibone. 2025, iyi 2025, abakozi b'Imana bagiye kuvuguruzanya, kubera ko Imana yabonye ko abakozi b'Imana baragiye bunga ubumwe, bamera nk'aho munara w'i Babeli ukuntu bari bawubatse. Baragiye bunga ubumwe, bamaze kunga ubumwe bakora ibyaha. Bunze ubumwe, noneho muri uko gukora ibyaha bagirana ibanga. Bagirirana amabanga. Abantu bakoze ibyaha bahishanyiranya amabanga. Amabanga. Muri uko guhishanyiranya amabanga, Imana igiye guteza abakozi b'Imana kuvuguruzanya, igiye kubateza kutumvikana kugira ngo babe separated, batandukane. Noneho Imana izabone yongere ihagurutse buri mukozi w'Imana ku giti cye, bitewe n'umuhamagaro Imana yamuhaye, ariko bitewe n'amanyanga akorewe mu murimo. Abakozi b'Imana babikiranyije amanyanga, amabanga. Urajya kuri hoteli gusambana, ugakubitana na pasiteri runaka, ugakubitana na diyakoni runaka, nawe aribyo yajemo, ntabwo yakuvamo, ahita akubikira ibanga, mugahita muba abagumya banga. Noneho rero Imana igiye guteza abakozi b'Imana, uhereye mu rushorishori, igiye kubateza kuvuguruzanya kugira ngo batangire kuvananamo. Noneho rero kandi byaratangiye. None batangira kuvananamo, abantu ntabwo muzamenya ibirimo, muzamenye ngo ni Imana irimo, ni ikibuga, Imana yinjiye mu kibuga na Satani kugira ngo abantu bakorwe n'isoni, noneho abihana bihane, hanyuma abarimbuka bazarimbuka. Icyo ni ikintu cya mbere kizaba muri uyu mwaka, kizaba gikomeye, kizaheadinga ibindi byo. Ubundi buhanuzi bwose kizaba kibuheadinze. Icyo kizakiyoboye ubuhanuzi. Nicyo kizaba kiyoboye ubuhanuzi, ni uko abakozi b'Imana bazavuguruzanya. Icya kabiri, abo mwamenye nk'ibirangirire, abakozi b'Imana mwamenye nk'ibirangirire ku rwego rw'isi, mukabamenya ku rwego rw'igihugu, mukabamenya, bagiye kuba abapagani, kubera ko bamaze gusinda, bajya mu ruzabibu rwabo, barimo barasinda, barangije biyambika ubusa, bambika itorero ry'Imana ubusa, bambika Umwuka Wera ubusa. Noneho rero Imana igiye kwemera Satani abambika ubusa, abashyire ku karubanda, nabo bagaragare, bakorwe n'isoni. Ba bantu mwemeraga nk'abakozi b'Imana bagiye kugwa. Hari abandi bantu bari bari hasi mutari muzi ko ari n'abakozi b'Imana bakomeye, niba Imana ifunguriye amarembo kugira ngo bakore, bongere basubize umurimo w'Imana ku murongo. Abakozi b'Imana bari hasi mutazi, mutamenye, bibereye i Lodebari hariya hirya, bari hasi, ba Mikaya, aba ba Mikaya ni ba bahanuzi batemerwa, ni ba bahanuzi badafite namba, badafite hepfo no haruguru. Imana igiye kubahagurutsa baze batunganye umurimo w'Imana. Abari bari hejuru bose bihisha, ntabwo ari abari hejuru bose, ariko bamwe mu bari bari hejuru bihishe mu murimo w'Imana, bakitwikira izina ry'Uwiteka kandi bambaye bakiyambika uruhu rw'intama kandi ari amasagaryana. Umva ukuntu Imana yavuze. Imana yavuze ngo uyu mwaka wa 2025 bagiye kujya ku karubanda, bajye hasi, babise abakozi b'Imana bakora umurimo w'Imana, bashyire ku murongo. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu kigiye kuba, Imana ije guhemba neza. Ije guhemba neza. Neza. Imana yambwiye ngo 2025 abakozi b'Imana babigenzemo neza kandi bakaba bari inkubiswe, uhereye kuri uyu mugabo mbona wambaye ijire y'umutuku. Imana n'uriya musore wambaye umupira w'umukara. Ndabyakiriye. N'uyu wambaye fime. Imana ije guhemba neza abantu bayikoreye batinya, bahinda umushyitsi. Amen. Ni ukuri, 2025 umukozi w'Imana uri maso, Imana yarekuye imigezi yo mu ijuru, Imana yafunguye robine zo mu ijuru z'imigisha. Umukozi w'Imana uri maso, Ni uri maso. Uri maso, wakoreye Imana atinya, atitira, afite ubwenge, Imana yambwiye ngo 2025 izamugendesha neza, izamurisha neza, izamwambika neza, izamuhindura muzima piro edefo edra. Abakozi b'Imana, Imana yambwiye ngo abantu, ngo yemwe yewe mukozi w'Imana uri mu gihe kibi, ariko wakoreye Imana utinya kandi ugahinda umushyitsi, umva ukuntu Imana ivuganye nawe mu ijwi rirangurura. Iravuze ngo igiye kukugarukaho, igiye kugutiza ubwiza. Mugiye kureba abakozi b'Imana ibiterane bagiye gukora. Haleluya. Imana yambwiye ngo igiye kwamamaza abandi bantu, ngo kuko abo yamamaje, yarabamamaje, uruzabibu rurera, baranywa, barasinda. Iravuga ngo ibakuye muri urwo ruzabibu. Umva ukuntu yavuze, yavugiye muri Yesaya, yavugiye muri Yesaya, dusoze dusenge. Yavugiye muri Yesaya ibice 5, umurongo waho wa 5: "None rero reka mbabwire ibyo ngiye gukorera urutoki rwanjye: nzasenya uruzitiro rwarwo maze rwononwe rwose, nsenye n'inkike zarwo runyukanyukwe, kandi nzarurimbura, ntiruzicirwa, ntiruzahingirwa, ahubwo ruzameramwo imifatangwe n'amahwa, kandi nzategeka ibicu bye kurugushamo imvura, kuko urutoki rw'Uwiteka Nyiringabo ari inzu ya Isiraheli, n'Abayuda n'insina yishima Nishimiraga. N'insina yishimiraga Yabiringiyemo. Yabiringiragamo imanza zitabera, ariko abasangamo kurenganya; yabiringiragamo gukiranuka, ariko abasangamo umuborogo." Mana yazamuye abakozi, Mana yazamuye abakozi bayo ibiringiyemo guca imanza zitabera. Barangije, bamaze kugera mu ruzabibu, bamaze gusinda, baca imanza za kibera, baciye imanza za kibera. Mana yabiringiragamo umugisha, barangije bahinduka umuvumo, bazana ikizira ku ruhimbi, batangira gukatira amakeke ku ruhimbi, batangira kubihindura cérémonie, batangira gusereburira ku ruhimbi, batangira kuza gukorera amagambo, kuvugira amagambo y'amanjwe ku ruhimbi. Imana yavuze ngo urwo ruzabibu rugiye kononwa. Reka nsoreze aha ngaha. Amen. Niba uri mu nzira igana ijuru, ba maso kandi usenge. Niba uri mu nzira igana ijuru, ba maso kandi usenge. Usenge, kuko icyo ari igihe cyo guhemba no guhana. Imana itugirire neza, Imana ibaha umugisha. Bari bankurukiye, ndabakunda cyane, kandi Imana ihabwe icyubahiro, ihaze kwifuza kwayo. Amen, amen. Turagushimiye cyane Christian. Imana iguhe umugisha, imbaraga n'amavuta, kandi bijye biguhoraho iminsi yose. Amen. Dusubike iki kiganiro cyacu ahangaha, turifuza ko tuzongera tugasubira ariko. Yego. Inshuti muvandimwe, abo duteze amatwi muri kano kanya, ikiganiro cyacu kigana ku musozo. Komeza ubane natwe, ariko kandi mbere yuko tumurekura tugiye kumusaba amanza dusengera Imana. Christian, mbere yuko usengera abantu b'Imana, birashoboka yuko hari umuntu wakwifuza kukuvugisha, hari ibyo ashaka gusobanuza, hari n'icyo cyifuzo afite. Turagusoma maze dutange nimero za telefone, nurangiza dusengera Imana. Nimero ya telefone ni 0792992484, 0792992484. Irahamagarwa, ikaba no kuri WhatsApp. Asante sana, senga Imana. Mana, turagushimiye, tugushimiye neza n'urukundo byawe bitarondoreka. Tugushimiye amagambo utumye aca mu kanwa kacu avuye iwawe. Reka aya magambo uyaherekereshe imbaraga z'Umwuka Wera, igitinyiro n'igikundiro byawe biyagote, uyarinde abadayimoni bo kuyatangirira mu mayira. Kandi Mwami Imana nyir'ibihe, uyu muntu ugiye gukurikirana aya magambo akagira umutima wo kwihana, ndamusengeye ngo umurinde kandi umuhe imbaraga zo gukomeza kwirinda kugira ngo azabashe guhabwa ku gihembo cyawe. Urakoze, ndagushimiye ko mvishe gusenga kwanjye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Amen, amen, habwe umugisha.